ariko mumbwize ukuri rwose namwe niba muhumuro ndikumva namwe uri kubageraho uyu muhumuro muri kumva w'iki gitoki ndabasuhuje cyane ntabwo ndibubatindire kanda kuri subscribe nimutarayikoraho ubundi ngo ikaze mu gutegura igitoki kiryoshye gihumura gisa neza cyane njye nitwa Isabel Sengimana ariko nanone kubera ko mbemera reka mbarangire indi channel nkajye mureba amafunguro atandukanye channel yitwa Eva's Kitchen cyangwa se igikoni cyo kwa Eva naho genda kandi subscribe ubona ama video meza za menshi yatandukanye rero nyiguhitemo ko ndabizi ko ukunda ibyo guteka nurebe isaho tutufite TV byeruka no kureba izo kuri Eva's Kitchen mbaye ikaze rero tutegure igitoki kimeze neza cyane. Hanyuma rero tumaze kugitonora cya gitoki turagikata turagikatamo kabiri kabiri nkuko ubona nagiye ngikata nshyize mu mazi kandi kugira ngo kitaza kuzanamo rya bara ry'umukara. Akurikizaho kugenda dushyiramo bya bitoki turagenda rero duhindura cya gitoki kumve ko cyahi gitoki kiroroha ntago gitinda gushya kandi iyo gihiye uba ubyumva kuko kubitaho gutya ukumva nyine kiravuga kidashwanyagurikira nyine mu mafuta harabura gato rero kugira cya gitoki gishye ubundi tuze tuze kumererwa neza cyane abakunda guteka mwebwe rwose ho by'umwihariko nabahitiyemo iyi channel yitwa Eva's Kitchen. Iyi ni channel nayo itambukaho ibiganiro bitandukanye byo guteka kandi bikora inye rwose ubuhanga. Kanda subscribe nta gihombo, nta kintu uzicuza, uzabona video nyinshi zitandukanye zo guteka kandi utarusanzwe uzi Eva's Kitchen. Hanyuma rero wamara kubona ko cya gitoki cyahiye cyamaze gukomera dukurikizaho kucyarura cyahiye bufiriti kandi kirasa neza cyane. Turakoresha ibirungo rwose bitari byinshi, ibirungo bisanzwe kandi bya bindi twita umuti. Igitunguru gitukura rero ni cyiza cyane ku buzima bwacu. Urabona ko nateguye igitunguru cyinshi gitoki, turagishyiramo igitunguru cyinshi gitukura. Hanyuma dukenere na sereri. Sereri kugira ngo zihumuze cya gitoki cyacu hanyuma noneho kinazanemo ya mabara ibona ikiribwa kirimo utubara dutandukanye biba ari byiza cyane. Ikindi dukenera rero ni sorghum cyangwa se za nyanya ziba ziseye kugira ngo ikirungo tuze kugikora gifate neza kibe gisa neza cyane. Nyuma rero mu isafuriya yindi ku ruhande turashyiramo amavuta make dutegereze kwashya.
amavuta namara gushya turashyiramo cya gitunguru twateguye. Hanyuma tuvange dutegereze ko bya gitunguru gishya. Gitunguru kiri hafi gushya turashyiramo na za sereri. Hanyuma tuvange. Hano rwose umuhumuro watangiye kuza. Turashyiramo kandi n'umunyu kugira ngo cya gitoki cyacu kize kuba kiryoshye. Ntabwo dutegereza cyane rero ko sereri zishya cyane cyane gitunguru, ahubwo turahita dushyiramo na ya sosi tomati. Kugira ngo igitoki cyacu kize guhindura ibara. Ibindi ushobora kongeramo ni ibirungo bisanzwe, ushobora gushyiramo magi, ushobora gushyiramo tungurusumu, tangawizi. Biterwa n'ibindi birungo wifuza ko washyiraho, ariko ibi ngibi byo rwose ni iby'ibanze kugira ngo ukore cya kirungo kimeze neza. Ushobora kongeramo n'utundi turungo ukunda uteka ukumva nyine mu biribwa ukumva uraryohewe. Ariko murabizi ko Hot 250 TV duhera kuri bya bindi umuntu wese yabona bimworoheye. Kimwe nuko utabonye sosi tomate wakoresha inyanya. Inyanya ukazirapa ugakora umusosi wazo. Nabyo byaba byiza cyane. Turategereza rero yasorwa tomu amini ya sosi tomate ishye. Sosi tomate yacu rero yahiye, ikirungo cyamaze gushya, turakurikizaho gushyiramo cya gitoki. Gutyo gutyo kugeza cya gitoki cyose kimaze gukwirwaho cya kirungo. Yes. Gitoki cyacu rero hano cyamaze gutungana. Ku bakunzi ba guteka Eva's Kitchen ni yindi channel nabayitiyemo, channel nziza bagezaho ibijyanye no guteka igikoni amafunguro atandukanye. Ujye kuri iyo channel kuri Eva's Kitchen, ndagushyiraho link video nirangira, ukande subscribe kandi ujye unyurwa rwose n'amafunguro atandukanye anyuza kuri iyo channel. Gitoki cyacu cyamaze gushya, gikurikiraho ni ugucyarura. Turacyarura ubundi gahunda ni ukwirya iminwa. Ariko mumbwize ukuri rwose namwe niba umuhumuro ndi kumva namwe uri kubageraho. Uyu muhumuro muri kumva w'iki gitoki, dore gitoki rwose karibu rero ku meza. Murabona ko igitoki cyacu cyahiye, kirasa neza, kirahumura n'uburyohe nuko. Karibu. Iki rero ni igitoki cyiza cyane, kuko ni igitoki kitagomba imboga wakiriraho. Ufite inyama y'umuti, yaba iy'ibenzi, yaba inkoko, ihene, inka, waryoherwa. Aho ufite agasosi ku ruhande cyo tuboga, waryoherwa.
cyangwa uburyohe. Mbonera kubashimira rero mwese twabanye mu gutegura ifunguro, kamubwire tuzasubire ubutaha, hanyuma bon appétit.